Igitondo cyiza nshuti, wowe mukunzi wacu aho uherereye hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye, nongeye kubasuhuza rero mbifuriza umunsi mwiza. Dore ko tugeze hagati mu cyumweru, nizere ko ibyo mwateguye gukora muri iki cyumweru mubigeze kure. Ubwo rero ni nako mbabwira ngo tugiye kubabwira amakuru menshi cyane kandi akomeye cyane. Ubwo ndi bugende rwose ndeba amapaji menshi cyane, amakuru yo ni menshi cyane ngiye kukugezaho kuri uyu munsi. Ibintu ntabwo byoroshye habe na gatoya. Ndaza kukunyurira muri Kanyabayonga nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Urugamba rwongeye kwambarana ndetse ibintu bikomeje kugenda birushaho kugorana. Urugamba rwahindutse imbere nge, ndetse wenda kubwira ko abo ku ruhande rwa Monisco baje gutegwa mbushi kabutindi, mbushi remere cyane, bakaza kuba bahura n'uruva gusenya. Yewe wa mugabo we, sinzi ngo biraza kugenda bite. Urugamba rwongeye kunyibutsa rwose urwabaye mu minsi yashize, aho M23 yongeye gutega mbosha ingabo z'u Burundi rwose aho bita muremure. Iya mbosha rero bateze ingabo za Monisco yongeye rwose kunyibutsa ambushe M23 yajyaga itegura. Yari imaze iminsi idategura ambushe ziremereye nk'izi ngizi, ariko kugeza ubu ngubu M23 yongeye noneho kuba ikora akantu rwose. Ingabo za Monisco zihura n'uruva gusenya. Ndaza kukubwira ko kandi ibintu bitoroshye habe na gatoya, ibintu bitoroshye habe na gatoya. Ndakubwira bombe kabutindi, bombe ziremereye cyane zatewe aho bita buro twe, aho kaba ari muri teritwari ya Rubero. Abantu bagera kuri 30 bakaba bakomeretse, ndetse barindwi bahita basiga ubuzima. Amazu 18 akaba yasenyutse, ndetse we benshi bakaba bavuye mu byabo. Ibi bibombe byatewe nande, ndaza kuba ngenda nkubwira ibyo byose ukuntu byifashe kandi ukuntu bikomeje kugenda bigenda. Ubwo urumva ko teritwari ya Rubero yegeranye neza na Kanyabayonga, n'ubundi ari nayo mpamvu bari gukomeza kurwanira iyi Kanyabayonga yonga kugira bakontrole iyi Rubero. Ubwo rero byose ndaza kuba ngenda mbikubwira ukuntu ibyo bibombe byatewe, ndetse imirwano ikaze ikomeje kumvikanira rwose muri Kanyabayonga. Ubwo byose ndaza kuba mbikunyuriramo cyane kwa tano. Ibindi kandi bibombe byatewe rwose muri Sake, muri Kasengesi, byaje guhitana ikitwa Umuwazarendo, ndetse yewe ni mu burengerazuba bwaho bita muri Mugunga. Ubwo hose ndaba ngenda nkubwira ukuntu ibintu byifashe. Igitero gikaze nanone kandi cya Kodeko muri Ituri icyaje kuba gisiga abasirikare batari bake ba FARDC bahasize ubuzima. Ubwo ni nako ku rundi ruhande kandi aho bita muri Gahira naho ibintu byahinduye isura, cyangwa se iyo bita ambushi karundura yaje kuba ikorwa naye mu 2023. Ibyo byose rero n'ibindi nakugejejeho. Reka mu gihe muri gukanda kuri subscribe nanjye nkwa ku mazi, mwibuke no kutwandikira ibitekerezo byanyu, likes, share ndetse na comment, kugira ngo tubashe kuba tubana 5 kuri 5. Nuko nguko rero, reka munyemerere duhere mu bice bigiye bitandukanye. Muze kunyemerera duhere hano muri teritwari ya Rubero, niho ndi kubona rwose ibintu naho byaje kuba bihindura isura. Iyo teritwari rero ntabwo yari imenyerewemo imirwano, usibye ko iteganye na Kanyabayonga, kandi Kanyabayonga ikaba muri iyi minsi yaramaze kuba isibaniro ry'intambara. Iyi Kanyabayonga rero ikaba kugeza aya magingo hatewe bombe ziremereye cyane, zikaza kuba zihitana abasirikare abaturage. Izi bombe zatewe n'ubundi na FARDC muri Rubero mu gace bita rwose burotwe, niho byaje kuba bibera rwose. Abaturage benshi barahakomerekera, ndetse abandi bahasiga ubuzima. Ibi ni ibikorwa bimaze iminsi bikorwa n'ubundi n'ingabo za FARDC, aho byaje kugenda bigaragara ko iyo babuze
FAM Ventura bahitamo kuba batera ibisasu mu ngabo za M23, ariko ibi byose bikaba ari igikorwa kitakabaye gikorwa cyangwa se kitari igikorwa cyakabaye gikorwa n'ingabo nk'izi zakabaye ziri professionnels ndetse we zifatanyije n'imiryango ikomeye irimo za Monisco ndetse na za SADC, ariko bagakomeza gutera ibisasu mu baturage. Ibyo rero byatumye abasaga 38 bakomereka ku buryo bukomeye ndetse abandi 7 bahasiga ubuzima. Abaturage batari bake bahunze muri utwo duce twa Burotwe, bariruka bahungira mu bindi bice. Ubwo murumva ko imirwano yari yabereye muri Kanyabayonga, ariko ingabo za FIDC zibuze uko zibigenza, zitamo kwambuka zerekeza muri Rubero kujya gutera cyase kwihimura mu baturage. Ibyo rero bikaba ari n'ibintu byababaje M23, nayo igahita itega mbushi Monisco, igahita iyishwanyaguza cyangwa se igahita nayo iyitega ambushi ikomeye cyane aho bita muri Gahira. Ibi ngibi byabaye nko kwihorera cyangwa guhorera abaturage, aho M23 yahise itega mbushi igukubitira mu kitwa mu Monisco Monisco cyangwa se izi ngabo za Monisco. Abasaga 17 bakaba bahise bahasiga ubuzima, abandi 48 bose bakomeretse ku buryo bukabije. Izi ngabo za M23 kandi sizo ambushi zimaze iminsi zitega, dore ko no ku wa mbere zari zateza ambushi muri Sake zikaza kuhatsinda abawazarendo benshi cyane. Abawazarendo basaga 30 bahise bahasiga gatwe. Ubwo ni byinshi bikomeye M23 nayo ibikomeje kugenda ikora ku buryo bukomeye cyane. Ubwo ibyo bibombe rero byatewe rwose ku wa mbere, byari byatewe aho bita muri Kasengesi. Kasengesi rero ni mu burengerazuba n'ubundi bushyira muri Mugunga. Ubwo bigaragara ko ariho yari yaje kuba itegera ambushi umutwe wa Wazarendo, ikaza kuba ibaca amaguru ndetse byakomeje kugenda bigaragara ko bagize umujinya ukomeye cyane, bikaba ari byo ahari byatumye baza gushaka uko bakihorera bakagaba ibitero cyangwa se bagatera ibi bibombe muri Rubero. Ubwo rero n'ubundi muri Kanyabayonga ho muri iyi minsi niho hakomeje kugenda urugamba ruhindurira isura cyangwa se urugamba rukomeje kugenda rukaza umurego ruhinamirana cyangwa se urugamba rwahinduye strategy, uburyo bw'imirwanire rwose M23 yabuhinduye iza gucurikira ikibuga rwose ku barwana ku ruhande rwa coalition ya FIDC, aho yaje rwose kuba igenda inakora za rupe strategique nyinshi cyane igacanga abasirikare ba FIDC ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ubwo kandi ni nako abatanzania cyangwa abatzd bo guturuka kwa Samia Suru Hassani nabo baje kwiyemeza kuba baha imyitozo ngo ikarishye abawazarendo. Ese abawazarendo ubundi barabaha imyitozo nabo ubwabo ntacyo bamaze cyase ntacyo bari gufasha igisirikare cya FIDC, kuko turabona ko n'ubundi ingabo za Tanzania ziri mu gihugu cya Congo nta kinini ziri gufasha ingabo za Bwana Felix Tshisekedi, bikomeje kugenda binagorana. Dore ko mu mezi ashize uwo bitsa rwose Tshisekedi yikojeje mu Bufaransa ajya guhura na Macron amwemerera imyitozo, ariko byabaye rwose nka zahene cyase byarangiye nka zahene cyangwa nka yamabati bemereye babandi. Ubwo bikomeje no kugenda bigora kandi ingabo za FARDC muri NWO zigiye zitandukanye. Ubwo duhite dukubitira muri Sud Kivu cyangwa se tunamanuke tujye no mu bindi bice mu ntara ya Ituri, naho ibintu byakomeje kugenda bigorana. Ibintu byakomeje kugenda bigorana, umutwe witwa Codeco, uyu ni umutwe
mu minsi yashize wasinyishijwe n'uwo bita Jean-Pierre Bemba. Uyu Jean-Pierre Bemba agomba akaba yarakuriye rwose ingabo mu gihugu cya Congo. Nyuma yo kumusimbura rero, nyuma yo kumusimbuza Codeco nimba byayirakaje, yahise igaba igitero kiremereye cyane ndetse ikiza no kugwamo n'abatari bake bo ku ruhande rwa FDC. Ushobora gusanga batarishimiye gukuraho uwari wabahaye akaryo cyangwa se wari wabashakiye umugati Jean-Pierre Bemba Gombo. Ubwo rero birakomeza no kugenda bishyira mu mazi abira uyu wamusimbuye. Ese araza gukorana ute n'iyi mitwe yasize isinyishijwe n'uwo bita Jean-Pierre Bemba? Ese araza kwemera gukomeza gukorana nayo cyangwa araza kwitandukanya nayo ashakishe ubundi buryo cyangwa se izindi opsiyo yakora atakoranye n'iyi mitwe? Ariko tubona ko n'ubundi muri Congo bikigoranye ko bakora badakoranye n'iyi mitwe, dore ko nk'aba wazarendo aba mayimayi bakomeje kugenda rwose bagaragaza ko bigaragara ko ahubwo aribo bizereramo no kurusha abasirikare bo ku ruhande rw'ingabo za Congo. Murabona ko wazarendo ihabwa agaciro no kurusha rwose ingabo z'igihugu cya Congo. Ese bizarangira bite ko ingabo za Congo nazo uko zigenda zamburwa agaciro ariko zigenda zirakara, deni bigatuma bigonganisha izi ngabo z'abawazarendo baba bagenda bahura na FDC mu bice bigiye bitandukanye? Ubwo ariko reka munyemerere rwose nze no kuberekeza ku bindi bice bigiye bitandukanye, ku bindi bice bigiye bitandukanye rukanye ndagenda rwose mberekezayo, dore ko imirwano yo ibitigeze ihagarara habe na gatoya. Amakuru kandi arambuye komeza rwose kuvuga mu ntambara iremereye yafashe umujyi rwose wa Bukavu. Ese iyi ntambara ishobora kuza kwaguka ikagera i Bukavu, dore ko Bukavu hari ikibuga cy'indege kimuriweho ibidege bya F-16 za Sukhoi 25, 35 ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Ibitwaro byinshi byari mu kibuga cy'indege cya Goma byimuriwe ahangaha. Ubwo reka dukomeze turebe se biraza kuba birangira bite. Ubwo amakuru arambuye ku ntambara rwose yafashe umujyi wa Bukavu, byagenze bite ku uyu mujyi wa Bukavu wafashwe rwose mu kwezi nk'uko kwa gatandatu muri 2024 ufashwe n'ingabo zari rwose ziyobowe na koloneli Jire Mutembutsi. Ese uyu mugabo ni muntu ki cyase bimeze bite? Dore uyu ni umujyi rwose uremereye cyane, umujyi ukomeye kandi hariya mu burasirazuba bwa Congo, uri naho mu mijyi iremereye kandi ikaze. Ndaje nkubwire ibijyanye n'iyi ntambara, ese byari bimeze bite cyase ni ibintu bimeze bite? Njyewe ndahari kugira ngo nkubwire kira kitu cyose ukuntu ikintu bihagaze. Wowe ongera ukande kuri subscribe utwandikire ibitekerezo byanyu mwabantu mwe, ko mutacyandika ibitekerezo byanyu, ko mutagikanda kuri likes byagenze bitse wa trunga byagenze bitse. Nibutse gukanda rwose kuri likes, bituma tubona ko rwose muri kumwe natwe kandi mwishimira ibyo tuba tubakorera. Mbereke rero uyu mujyi wa Bukavu ukuntu uteye rwose mbere yo gukomeza n'andi makuru. Uyu mujyi wa Bukavu urabona ko ufite location nziza cyane cyase ufite good location rwose, ni ahantu heza cyane umuntu yasohokera cyase umuntu yakigira akajyana umuryango we akishima cyase akenjoyinga. Biraza kuba bigenda bite mugiye ndi kushaka ngo ngugushyirireho mbibutsa rwose ko abadukurikirana mwajya no muri groupe mukabasha kuba mwaganira mukabona n'amakuru agiye atandukanye, amavideo bitemewe gucisha kuri YouTube muri groupe ho acaho. Uyu ni umujyi wa Bukavu rero, reka nakomeze nanakubwira noneho ibijyanye n'uyu mujyi bihagaze bite cyangwa se bimeze bite. Ubwo
ni nako ngenda rwose nkubwira uku kwezi kwa gatandatu nibwo abasirikare rwose bari bayobowe na Colonel Jire Mutebutsi cyase Jire Mutebutsi bafashe umujyi wa Bukavu wo mu ntara rwose ya Kivu y'Amajyepfo. Ese ibi byagenze bite? Ntabwo mwagiye mumenya iyo operation Karundura, iyo operation iremereye cyane y'uyu mukoronel. Haritse ari kiri rwose ya kabiri z'ukwezi kwa gatandatu 2024 murumva ko ari iminsi ne yonyine iciyeho ubwo ingabo zari ziyobowe rwose ziyobowe na generali Laurent Nkunda na Colonel Jire Mutebutsi bafashe umujyi wa Bukavu ufatwa rwose ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bw'iki gihugu rwose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibinyamakuru byinshi cyane rero muri icyo gihe rwose byatangaje ko Wabita generali Laurent Nkunda yari afite rwose abasirikare bari hagati y'ibihumbi bibiri ndetse n'ibihumbi bine muri no gihe Colonel Jire Mutebutsi we yari afite abasirikare babarirwa ku ijana gusa nk'uko notable rwose cyase notable ntarengwa wari muri abo basirikare yabibwiye ikinyamakuru kimwe cyandikirwa hariya muri Congo. Yanavuze ko kandi intandaro rwose yatumye iyi mirwano iba ko yari amakimbirane rwose Colonel Mutebutsi rwose wari komanda wungirije muri Kivu y'Amajyepfo yagiranye rwose na generali Mbunza Mabe wari komanda region cyase region ya Bukavu. Ubwo rero byinshi bitandukanye Colonel Mutebutsi n'abasirikare rwose bari bamushyikiriye bamushyigikiye rwose bahanganye n'ingabo za generali Mbunza Mabe guhera ku mupaka wa Rusizi gukomeza rwose mu duce two mu mujyi rwose wa Bukavu. Ibi ni byinshi bikomeye cyane byagiye biba mbere mu mirwano yabanje. Ubwo rero iyi Bukavu impamvu tuyibaciriyemo gake nuko M23 yamaze kwanzura ko igiye nayo kuyataka. Ese iyi M23 irataka iyi Bukavu nayo ko yayishyize muri radari zayo ko yayiteye mu mboni zayo kugira ngo nayo ize kuba ici intege dore ko ariho hari gukurwa ibikoresho bigiye bitandukanye dore ko ariho hari kuva support iri guhabwa umutwe cyangwa se umutwe wa Zaifu Dereri n'abandi bagiye batandukanye. Ariko dukomeza rwose tunababwira ko bita mabaye reka nkomereze ngo imwe rwose muri operation yavugishije abantu kugeza n'uyu munsi itarasobanuka ni operation yabereye rwose mu ntara ya Cibitoke twambutse twageze i Burundi muri komini Mabayi aho bita rwose mu gihugu cy'u Burundi inyeshyamba za FNL FNL ndetse na FDRR zari zimaze gutozwa na batayo iyo mu Burundi ngo zizambuke zifate rwose ishyamba rya Nyungwe u Burundi rwose ubundi urugamba ruhere ko rwambarana. Ibi ngibi se byagenze bite? Ibi byose ndaza kuba ngenda mbikubwiraho ariko ibi ndaza kubikuramburira mu kanya gatoya nyuma yuko ingabo z'Abarundi zitoje iyi mitwe ariko bikarangira ihise ihise ibataka cyangwa se baravuga ngo urucira mukaso rugatwara nyoko. Biragaragara ko Abarundi rero bihaye ibyo gutoza izi ngabo ariko birangira aribo bahise batakwa cyase zangabo bamaze gutoza aribo zise zataka ziheraho ako kanya. Reka mbereke bimwe muri iyo operation byagenze bite cyangwa se zimwe muri izo operation byagenze bite kugira ngo izi ngabo zize kuba rwose zataka cyangwa se zize kuba zatozwa n'u Burundi nizirangiza aribo zita zataka ako kanya. Ubwo rero tunakomeza mwabantu mwe
mw'abantu mwe ibintu ntabwo byoroshye mu gihugu cy'u Burundi nabo bakomeje kugenda bagambanira u Rwanda ariko bikarangira ahubwo aribo bihindukiriye bibi cyane ibyo bifurizaga u Rwanda bikarangira aribo bibayeho ese aba Barundi bundi barifuza iki kuki bakomeza kugenda bahangana n'u Rwanda cyangwa se bashaka gukomeza guhangana n'u Rwanda mw'abantu mwe reka nze mbereke dore muri aka gace rwose niho ibintu byabereye mbereke abasirikare se bari bahatatse bari bande cyangwa se bari bameze bute bari bameze bate dore ko izi ni ingabo zatojwe n'igihugu cy'u Burundi ariko birangira aribo kiyatakiye cyangwa aribo batatse dore ngaba rero ukuntu bari bameze muri aka gace ibintu ntabwo byari byoroshye cyane muri komine Mabayi ibingibi byaje kurangira n'ubundi abarundi bikozeho reka rero mbashimire cyane nshuti bakunzi mwese twabanye muri aya makuru mbifurize gukomeza kugubwa neza kandi amahoro y'Imana abane namwe ciao ciao.